noneho birakomeye Jackie Rwanda mukunda muri benshi arapfuye. Inkuru y'inshamugongo ku bakunzi ba Jackie ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Ukuntu byandenze nuko ndi kubona ibintu bimeze nabi pe. Bimeze nabi nagenge kiri showbiz none ubanza yarabaye umwanda. Uru ruganda rurimo umwanda mana yanjye we oya badutabare. Kobwe ni witwa Jackie akuzwe n'abatari bake hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Mu minsi yashize nibwo kuri social media yagiye yacicikana amajwi ndetse n'amavideo agaragaza Jackie arembye cyane ndetse avuga ko yarozwe. Ubu ibintu si byiza, Jackie ari kuremba cyane ndetse bamwe arabari kuvuga uburyo Jackie arembyemo ashobora kuba yapfa. Ni umukobwa amenyekanye cyane hano ku mbuga nkoranyambaga mu biganiro yagiye akora ku macano agiye atandukanye. Yaje kumenyekana cyane by'umwihariko mu ndirimbo yakoranye na Buri Kantu ndetse na Buri Nguni na Silvizo yitwa ngo Barihe. Ndetse hari benshi bajya bamenya ku mafoto yagiye acicikana ku rubuga rwa Facebook na za Instagram agaragaza Jackie yambaye ubusa kuko yakoraga amafoto ateye isoni. Hari benshi cyane bavugaga ko Jackie ashobora kuba ari indaya bitewe n'amafoto ndetse n'amavideo yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga agaragaza Jackie mu bice byiwe by'ibanga. Gusa ibyo Jackie yari yabashije kuba yabireka ndetse aranabatizwa. Ni umukobwa warukunzwe n'abatari bake yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Gusa amakuru ari kumuvugaho ntago ari meza kuko avuga ko Jackie arembye cyane ndetse ashobora no gupfa tukaba twanamubura bamwe bamukundaga hano ku mbuga nkoranyambaga. Buri Kantu na Buri Nguni nk'inshuti ze za hafi bavuga ko bamujyanye mu mavuriro agiye atandukanye kumuvuza gusa babura indwara. Nyuma nibwo baje kumenya amakuru y'uko Jackie yaba yararozwe ndetse baramusuzumisha ndetse basanga yararozwe. Mu majwi yacicikanye hano ku mbuga nkoranyambaga ubwo Jackie yari kuvugana na Dumba, Jackie yavugaga ko arembye cyane ndetse ko ameze nabi, arimo kwaka abanyarwanda inkunga by'umwihariko y'amasengesho. Gusa amakuru ari kugenda acicikana no ku mbuga nkoranyambaga avuga ko uwaroze Jackie yaba yaramenyekanye ndetse ko ari muri showbiz nyarwanda kandi ko ari umwe mu nshuti ze akaba yashakaga kuba yamwikiza. Usana Sesherano yamenyekanye nka Jackie, ibinyamakuru bigiye bitandukanye hano ku rubuga rwa YouTube bikaba byatangiye kwandika bivuga ko Jackie ashobora kuba yapfuye ndetse ko atakiri muzima. Gusa ntago ariko bimeze, Jackie aracyari muzima uretse ko arembye cyane. Gasuku na Buri Kantu bakaba biyamye abantu bari kugenda bakwirakwiza ibihuha bavuga ko Jackie yapfuye kandi Jackie akiri muzima. Banaboneyeho kuba basaba abantu bose baba bafite urukundo cyangwa se umutima w'urukundo kuba bafasha Jackie yaba ku nkunga y'amasengesho, amafaranga ndetse n'ibindi. Kuko video yagiye icicikana n'amajwi yagiye acicikana ku mbuga nkoranyambaga, Jackie yavugaga ko amerewe nabi ndetse nta n'ubushobozi kuko agiye gufunga amezi 2 nta kazi ndetse nta n'ikintu arimo gukora. Basabye abantu bari gukwirakwiza ibihuha bavuga ko Jackie yapfuye, ibyo ngibyo atari byo babyihorere ahubwo barebe icyo bafasha Jackie yaba amasengesho, amafaranga ndetse n'ibindi. Ndagushimiyeho twabanye, bari kumwe na Ndigi nk'ibisanzwe. Ndagusaba ukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel yacu ya YouTube kugira ngo utajya ucikana n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye bigiye bitambuka kuri channel yacu ya YouTube. Ndagushimiye.